Mwaramutse neza muraho abandi ndashimira cyane ubutumire bwo kuza kuba hamwe namwe uyu munsi muri iki gikorwa cyo gusangira no gushima uko mwabiteguye. Ndashimira kandi abayobozi bose bari hano mu nzego zitandukanye ariko cyane cyane Rwanda Leaders Fellowship mudutegurira umunsi nk'uyu. Ndishimye rero kuza kuba ndi kumwe namwe kandi ngo mbonereho n'umwanya byagiye bivugwa wo kubashimira ibihe bitari ibya kera twanyuzemo biganisha mu bindi bikorwa, ubwo ndavuga ibikorwa bya politiki, ibikorwa byo kuyobora, ibikorwa by'amajyambere ari byo twanyuzemo igihe cy'amatora. Mwarakoze cyane. Byagenze neza ko twabibonye ndetse ku buryo budasanzwe. Bituma n'abantu benshi babitangarira ariko bifite iyo mpamvu nyine yo kuba byaragenze neza cyane abandi baho bitagenda neza cyangwa nabona ko bizaba ubwo niyo mpamvu batangara. Ibyo rero nabyo ubwabyo ni biganisha mwihariko uko navuga cyangwa bya bindi abantu bagiye bita by'ubudasa bw'u Rwanda. Buri gihugu gifite wenda ibihugu byinshi bigira ubudasa bwabyo. U Rwanda rufite ubudasa ku bintu byinshi, ari amateka twanyuzemo n'amabi burya nabyo nabyo bifite uko biduha umwihariko uko abantu batureba. Ariko noneho uko twavuye muri aya mateka byabaye iyindi mpamvu y'ubudasa bundi noneho abantu bashobora dufite amashusho abiri. Ishusho ya mbere y'amateka mabi cyane pe, tukagira n'ishusho ya kabiri y'ukuntu abantu bashobora kuva muri ayo mateka no kuyahindura ayo mabi cyane. Urebye turi urugero rw'ibintu bibiri biranga umuntu, humanity, human beings. Kimwe ni cyerekana ukuntu abantu bashobora gukora amahano, bashobora kuba babi cyane, bagakora ibintu ubundi bitari bikwiye kuba biba. Ku rundi ruhande,
rwanda rwabaye urugero rwerekana nanone ukuntu umuntu ashobora kuva mu bintu bibi cyane yagize mu ruhare agakora ibyiza bitangaza abantu dufite umwihariko rero w'ayo mateka abiri azaturanga igihe cyose ariko nizera ko amasomo yavuye mu bibi by'umuntu ashobora gukora azatuma dukomeza inzira yo gukora no kugaragaza ibyo umuntu ashoboye gukora bizima akaba ari byo bihoraho kurusha gusubira mu mateka yacu. Ibyo bikiraho rero ndagaruka ku mpamvu yaduhurije hano yo gushima ndabigerageza kubivuga mu bundi buryo bitanyuranije cyane n'ibyo twagejejweho. Gushima mbishyize mu rurimi rw'amahanga gushima none ndaza kubigarukaho gushima cannot be an end in itself ntabwo wabigira umuco umuhango yo gushima gusa ugomba kugira icyo ushimira kandi ufitemo uruhare wari ugushima gusa ngo ikikugwiriye utari uzi n'aho kivuye cyangwa utakoreye urashimye n'ibyo wakoreye washyizemo imbaraga bikagira umusaruro uvamo urashimye nibyo ariko ndashaka kugira ngo twumve ko gushima ndaza no kubigerageza kubihuza n'izindi nyigisho gushima ntabwo ari gushima gusa gushima harimo no kubihuza mu kinyarwanda ijambo nkunda ryitwa kunyurwa wanyuzwe kunyurwa ni ukuvuga ngo byujuje ibyangombwa byose watekerezaga cyangwa wifuzaga ku kintu runaka aranyuzwe ese n'abakire tuvuge iyo ufite umutungo ariko muri uwo mutungo uranyuzwe umutungo uguhaye ubuzima bwiza bwiza bitari kuba ufite buri kintu cyose ukeneye ariko n'umutima muri wowe uranyuzwe nicyo ubereye nicyo washakaga nicyo ugezeho ntabwo mujya mwumva ntimuzi abantu b'abakire bakira bakaminuza bafite ikintu bashaka cyose baragifite ariko bwajya gucya bajya mu gitondo ukajya kumva ukumva ngo bamusanze mu mugozi yimanitse yimanikira iki ko yari afite byose umugozi wishyizemo suicide uriyishe
wishe kubera iki ko ari ubifite byose ariko ibyo yari afite byose ni bya bindi tubona byinshi abantu ndetse kenshi barangamira ariko bitavuze ko hari mu buzima bunyuze hari cyari kibuze ndetse bya bindi byose byageze bihinduka ubusa umuntu ari imanika kuvuga rero ngo gushima no gushimira tubikore mu buryo twumva tunyuzwe mu byo dushimira reka njye mu mateka na politiki n'ibindi bivanye kuko yewe umurimo wanjye ntabwo ari ukwigisha ivanjiri cyangwa iki nubwo ntacyo mfa nabyo ariko si byo nshinzwe hari ababishinzwe ariko ubu ni umwanya wo kuganira reka tuganire mu mateka y'abantu societies hari ibintu byinshi hariho idini imyemerere kwemera mu madini hari no kwemera gusa ni uburyo bwa organization idini politiki nk'iyo nshinzwe hari na karuca umuco w'abantu idini politiki n'umuco w'abantu buri kimwe ifite umwihariko wacyo n'icyo gitanga ndetse henshi ntabwo ibintu biba byuzuye ibyo navuze uko ari bitatu bidahujwe udafashe imyemerere y'idini gufata imyemerere ya politiki gushyiramo imyemerere y'umuco iyo utabihuje hari ikibuzemo ushobora no kutabihuza wenda ariko ukagera aho ugera ariko ntugera hafi n'ijana ku ijana bishobora kuba hasi bigomba guhura rero idini dutanze n'urugero rw'u Rwanda ibyo byombi uko ari bitatu bifite uko byongeye biratwubaka yubaka u Rwanda rwasenyutse hafi kuzimira kugira ngo u Rwanda rugaruke rubeho tube tugeze aho tugeze ubu n'ibyo bintu bitatu twafatanije kugira ngo aho tugeze niba ari heza uko twabifatanyije ubwo byari byiza iyo tutabifatanya neza ntabwo tuba tugeze aho tugeze idini yigisha abantu yigisha umuco mwiza idini ubundi iyo idini rikurikijwe neza rikoreshejwe neza rikwiye kuba ritanga cyangwa rigira cyangwa riha abantu
moral authority rigira moral authority uburyo ibintu bijyanye na morals idini ryafasha idini rirafasha the spiritual part the spiritual aspect irafasha ndetse no muri stability y'abantu umuntu cyangwa society politics gatanga uburyo amategeko police bigafata bigafasha byubakira byongera ha handi kuri moral authority ku buryo noneho abantu bagira ikibarinda mu mutekano bakwiye kuba bafite the spiritual the politics biruzuzanya pe ku buryo hanyuma rero umuco wacu na usanzwe ndetse navuga ko njye kuvuga ngo waje imbere y'idini idini mvuga ubwo ni irishya nyine kuko ibi byinshi twigisha ntabwo byari bisanzwe mu muco wacu hari hasanzwemo ibindi bisa nabyo ariko ntabwo ndi bubitindeho kuko ni debate ndende hari ibyabaye bitubwira ko ibyo twasengaga ibyo twumvaga uko twabikoraga ibyo ni iby'abantu bafite ikibazo mu miterere y'amajyambere turabyemera biriya bindi tubemera bunguri rwose nta mpaka mbifiteho nta n'iyo ndi butere ndivugira gusa ariko njye ndashaka kuvuga kwemera n'umuco na politiki ndavuga uko mbitekereza ariko hari undi muco indi aspect y'umuco umuco usibye ku bijyana n'idini wageragamo nyine kirazira kirazira iyo ngiyo irenze idini idini ryariho ubwo cyangwa iryaje nyuma kirazira harimo kirazira kirazira ijyana na the moral aspect moral abantu bashaka kubaho bibabereye ukuntu batandukanye twebwe nk'u Rwanda rero dufite ubundi hari ibihugu bindi murabizi bigira politiki n'idini biravanze hari ibihugu bimeze gutyo bivanze idini rikaba na politiki kavanga ndetse hakabamo n'ibindi bishingira ku muco n'idini bikaba ari ikintu kimwe ibyo murabizi nirwo mvuga amazina murabizi muri Aziya murabizi n'ahandi muri Amerika cyangwa y'Amajyepfo n'ahandi bikavanga cyane cyane ariko muri Aziya aho idini rivanga n'umuco
ndetse rikagira influence kuri politique. Ariko twahano mu Rwanda uko mbizi bifite uko byuzuzanya ariko bifite uko bitandukanye. Politique n'idini biruzuzanya ariko si bimwe ntibyinjiranyamo cyane buryo. Niyo mpamvu secular states zitanga izo freedoms zo kubivanga cyangwa kubitandukanya. It's only a question of the extent. Extent aho bigera bivangwa cyangwa aho bigera bitandukanywa. Now, ndashaka gushingira kuri ibi nkababwira ko tutitonze ngo tumenye urwo ruvange rw'ibyo bintu byiza ubundi cyangwa se bikwiye kuba biduha ibintu byiza twisanga mu kibazo cyangwa se tuzisanga mu kibazo. Ibintu byabaye byose byaterewe hejuru gusa bikajya ntihagire umurongo dukurikiza, ntihagire imyumvire itugarura itubwira ngo ariko twakabije twarengeje igipimo mu byo twakoraga. Buriya no muri politiki amateka yacu navugaga abantu bagiye muri politiki barenze igipimo, niho habaye extremism yavuyemo ibibazo twagize. Ni ukurenza igipimo, ni kujyaho politiki ikaba anything icyo ari cyo cyose ntibe politiki ifite umurongo igenderaho ubereye abantu. N'idini uritwaye ukarenza igipimo, kwemera ukarenza igipimo urajya mu kibazo byanze bikunze. Ndetse n'umuco uwugundiriye cyane ukavuga ko nta gice cy'umuco kigomba guhinduka urajya mu kibazo. Byombi ko ari bitatu, buri kimwe cyagutera ikibazo, ndetse ubihuje uko ari bitatu mu buryo butagira aho bigarukira biragutera ikibazo byanze bikunze. Now, bigenda biterewe. Reka njye mbagire n'inama, nkunda koroshya ibintu ubundi hari ubwo twikomereza ibintu. Ibi byose mvuga kwaba gushima, kwaba politiki, kwaba umuco, kwaba iki, keep it simple ubyoroshye. Byoroshye birakubera byiza, birakorohera, bigukorere neza ugera aho ushaka. Ariko nubikomeza ukabizanamo ibintu na politiki, nu keep it simple. Politics, keeping it simple ni ukuvuga ngo ariko ikigirira neza umuturage ni ikihe? Simple. Muha amazi, arashaka amazi. Muhe isuka yihingire, muhe butaka, muhe isuku zagurisha mibye. Keep it simple.
mbere yo kumutwara ku kwezi cyangwa ku yindi nyenyeri banzureje keep it simple banzu muhibyo hanyuma na bibona aragera handa hose ashaka first keep it simple icyari cyo cyose ariko uyoborwe n'umutima muzima ugomba kugira umutima muzima urabizi burya ngira ngo mugomba kuba muzi itandukaniro ry'ubukene n'ubutindi mushaka kuba mutabizi ubukene ni uko uba udafite ibintu biri basic ibintu ukeneye ariko ibyo ukabyemera uko bimeze ugashaka uko bivamo ukaba ushakisha uko bivamo ariko ubutindi nuko ubu birimo ukabigeramo n'umutima mubi wabaye umutindi n'ubwo bukene ntuzabuvamo iyo umutindi ariko rero abatindi n'abakire baba batindi murabizi pe umukire aba umutindi ubwo ngo bwa bukire ntacyo bunamumariye mu mico yacu rero iteka mu byo dukora ibyo ari byo byose tujye twirinda ubutindi uburiganya waba umukire waba umukene irinde ubutindi n'uburiganya reka ngere mugomba kuba mubitegereje kandi ndabizi reka ngere ku kintu nacyo ibyo nshaka kuganira namwe kingenza ibintu biheruka muri iyi minsi ishize mwarabibonye biri mu social media biri ahantu hose biri mu kibi bijyanye no gufunga insengero no byaragiye bijya hanze biba nk'icyateye u Rwanda nuzi hari ubwo muribuka igihe tugeze kugira mu kinyarwanda bayita iki rockists inzige byari byanyibagiye inzige zigatera u Rwanda abantu tugashakisha ko turwana n'inzige birangiza imyaka ibyo byarazamutse biba nk'aho u Rwanda rwatewe n'inzige kubera iki ariko ibyo byose mvuga hari ibice bitatu mbibaraho mbere y'uko nkomeza kubisobanura igice cya mbere naho byaturutse naba birimo abo byakomotseho aba kabiri ni ababiyobotse babijyamo aba gatatu ndetse hari n'aba kane
ariko aba gatatu nababirebeye gusa barabireba wenda bo ntibabirimo barabirebera biba ntihagira n'ugira icyo abivugaho bikomeza bityo kuki umuntu atagira icyo abivugaho uwo ari we wese ngo abaze ashyireho agira ikibazo abakane rero ni babandi nigeze kuvuga bari muri politiki nkanjye abayobozi b'igihugu muri politiki bareba polisi bareba buri kintu cyose ibintu nk'ibi bibaho bikakubana kugera kuri uruya rwego urihe biyobora ni ibiki biyobora ibiki biyobora abantu cyangwa n'izina wikoreye gusa ugendana ridafite icyo rivuze ndashaka kujya incamake ariko ibintu bibi kandi ibi byigeze kuba n'ikindi gihe abantu turabiganira ndetse bisa nk'aho bigiye gushyirwa mu buryo byarangiriye ngira ngo aho twabiganiriye cyangwa n'ibyo twemeje bikwiye gukorwa byarangiriye aho ntawabikurikiranye byakozweho gato bigira bityo birangije abayobozi turiryamira turisinzirira twese ubwo kandi abayobozi mvuga ntabwo ari abayobozi ba politiki gusa ndavuga n'abayobozi bo mu madini cyangwa n'indi myemerere nabo muri hamwe no kuri mwe no ku bayobozi muri leta n'ahandi ntabwo byari bikwiye kuba biba gusa bitagira ikibigarura mu buryo mwicaye aho ngaho ntabwo ari byo icyo mvuga rero ni iki kandi tujya tubiganira tukabivuga bigahita mu mvugo abantu bahita bigashira nimumbwire ukuntu buri wese aho azajya ashakira buri wese ubwo ndavuga buri wese ariko ntabwo ari abantu bake azajya avuga atari ku murabizi ati nakennye atari ko hari uburyo umuntu ashobora gukora amafaranga butanavunnye n'ubuhezi bakicara ari babiri mukabwira ati ariko reka dushyireho idini turyite uko dushaka wowe uzajya wakira amaturo njyewe nzajya nigisha ibyo gusa bagatangira bakazerera mu bantu bagatangira bavuga ndetse bakabisiga ko byanaherewe umugisha kubera waje bageze batya barabonekerwa umuntu arababwira ati hari uburyo bwo gukora amafaranga ibyo nabyo bikitirirwa kubonekerwa bikajyaho abandi babyumvise cyangwa n'abandi babikeneye nabo bakabikora n'abandi bakabikora n'undi akabikora ibi mvuga murabizi ko biriho ko byabayeho ntabwo ari byo mpimbye nimushatse nanababwira n'amazina nabwira ati kanaka wa kanaka
cyangwa nyirakanaka bimeze gutya bakajya mu gikari cyangwa agashandashandika ashyiraho igisharagati abantu bakajya baza ibyo bakora simbizi abandi hari byose birimo wenda ku inyungu z'amafaranga ariko hari n'ibindi utashobora no kumva niba binarimo n'inyungu z'amafaranga ariko bikorwa ukuntu uzi kubwira abantu ukajya mu bantu ukababwira ngo murabizi nimuzi mujye mu nyoboke narabonekewe nabwiye ko bizagenda bityo mujye murira ibiti mujye mu mashami yabyo kubera ko igihe wazamutse ubwo buri hafi n'Imana ubwo wazamutse wagiye ntabyo mpimba ndavuga ibiriho ibi barimo mwebwe mwari mukwiye kuba muzi cyangwa mu rwanya abandi bagashora abantu mu buvumiro buvumiro caves ngo mugende nimugera iyo ngiyo kure wumva umwuka utangiye guhera ubwo nyine wa switchinze mu wundi mwuka bityo bigakorerwa abantu amagana ibihumbi hirya no hino mu gihugu cyanyu muyoboye mwebwe baba b'amadini baba bo muri leta abandi byo ntarumva kandi koko niho navugiraga ko bya bindi bihuzwa abandi ngo hari abandi bafite ibintu bigisha abantu babwira ngo ni uguca karande ca karande ni ukuvuga ngo ni ugutandukanya imiryango ugatandukanya abana n'umuryango ugatandukana bagatandukanya rimwe na rimwe umugabo n'umugore ibyo byabaye hehe usibye ko niba hari n'ahandi byabaye hano mu byemerera igihugu ubu tuzasubiraga n'ahandi navugaga extremism y'ikintu icyo ari cyo cyose itera ikibazo tuzasubira hahandi hongere babwire abantu batubaze abantu barebare nibo begereye Imana kurusha twebwe bagufi abo dufite ikibazo ubu ni ukuvuga ngo batureba gutya bakumva ko dukwiriye gupfa ko byabaye si kitabigarura ni iki muraho mwemera ibintu nk'ibi mutekereza mutyo kitabigarura ni iki mwaje aha mwaje gushimira ibi ngibi mufite se mwaje gushimira iyo mico mwemereka bajyamo abantu bose bagahinduka ariko se ko nari nzi ko abantu twese Imana nyine yaduhaye n'ubwonko dutekereza erega yaba uguhaye ngo nugire ikintu umuntu aguhe kubwira ikintu kibi cyangwa guha ikintu kibi uvuga uti ubanze ubaze koresha ubwonko unabaze uvuga uti ariko iki ibimbwira ni ibiki bimfitiye inyungu ki cyangwa bigufitiye inyungu ki ariko ntabwo ari uku
kugutamika ikintu cyose ukamira cyashoboka bite abantu bazima abantu banyuze mu bintu nk'ibyo mwanyuzemo abantu twanyuze mu bintu nk'ibyo twanyuzemo how do we entertain such a nonsense ubu turi abantu baraho ene skama ene thug ene araza akadutwara mu byo yapanze atekereza tukamukurikira koko akababaro kanyu ntacyo kabamariye akababaro k'amateka ntacyo kabamariye wakwemera wahora uri uwo gushukwa gukoreshwa amarorerwa gusa wowe ugakurikirana ntubaza ntuvuga utariko ni ibiki ntunabigereranya n'ibyo wanyuzemo n'ibyo abawe banyuzemo n'ibyo abawe watakaje ngo uvuge uti u Rwanda ntabwo kuko twavuze ibyiza by'u Rwanda rugeraho n'iki nibyo rwose turabyishimiye nyine kandi twe kugera no ku byinshi byinshi byiza ariko se duceceke ku bizaturimbura ibizarimbura n'ibyo biza turiho tugeraho mu biceceke ntabikiki abantu abantu b'amabandi baze babayobore babatware erega ibi navuga ibimaze kuvuga natanga agahingero hari abatakaje ubuzima muri ibyo hari abantu bapfa hari abantu bagwa muri ubwo buvumo hari abantu bagwa mu kubabwira ngo iyo yari afite indwara ntiyivuze uwo ngo azamuvura yabanje akivura se nawe kwabarwaye ahubwo ukabyemera ukabyemera ifuru kamuzi tuyo ntezi mfite ububasha nahawe n'imana ndagukiza wabanje ukikiza wowe umerewe neza ujya gukora ibyo ngibyo How do you accept this nonsense, you Rwandans, honestly? How do you entertain this rubbish? How? Mwebwe bicaye hano, mwebwe bayobozi. How do you entertain it? Maze rero ubanza banza amateka yacu yaradusizemo imvune tutanazi tutumva banza turi tugomba kuba turi dufite depression hari muri society cyangwa ikituma abantu nabyo niba ari ikibazo tuzashakira umuti you can't be there to accept everything and anything you must question you must say why what how You good people of this God, we want to pray here every day. How do you disappoint God by just behaving like this? This is what you need to correct first. Ubwo njye mbona kuri social media ukabona byanditse ngo nungu ibintu ngo bavuta abantu babireta itangiye gufunga ngo za church hagira umubaza ariko abangwa ngo ke ngo nibyo ngo ntabwo zikwiye kuba ziriho ngo ariko ukuntu bazifunga si buvuga iki honestly what
It's no longer what? Now it has become how? How the ukuntu bagomba kuba bembereza. Mugiswahili kubembereza. You? Oh my God. Mazibi, ntibigira ikitangaza, ntibigira umukene, ntibigira umukire, ntibigira utagiye mu ishuri, ntibigira waminuje, bose baragenda mwese mukaba kimwe. Ubuse twarozwe kungana iki? Twarozwe kungana iki? Ariko si mwemwirirwa mutubwira hano ko imbere y'Imana twese turi kimwe tungana. Si imbere y'Imana turasumbana. Hari usumba undi? Kuki haboneka uza abwira abantu ati je nigeze ntya mu gitondo numva ijwi kandi ndamenya ngo niryo atarambwira ngo Imana ibonekera wowe gusa kubera iki kitabonekera n'abandi ariko kandi iyo ukubonekeye ikubonekera ngo ugende ubikoreshe kwica abantu cyangwa kubeshya abantu bambura ibyabo ya nakubonekeye rwose I would be interested message nziza yaguhaye tugirira neza twese iyo se wayanga ninde ariko ubonekerwa ujye kuroha abantu gusa ubonekerwa ubabwira ko badakwiriye kurya ubonekerwa ko badakwiriye kugira gutya ubonekerwa ko badakwiye kwivuza ubonekerwa ubabwira ngo ukavuga ngo watumwe nande watumye ibyo ngibyo ninde usibye n'Imana n'umuntu muzima ko atabituma ngo bajye kubikora umuntu muzima ntiyatuma undi ngo ajye gukora ibintu nk'ibyo noneho washyizeho wongereho ko watumwe n'Imana ikindi rero kiva mu confusion ihari abantu bagatinya guhakanya umuntu ukora ibintu bibi nk'ibyo cyangwa utanga ubutumwa butari bwo kubera ko yishyiramo ngo mbikoze naba mpakanyije Imana kuko byakozwe mu izina ry'Imana so nabihakanyane no but the first thing you must understand ko bitakozwe mu izina ry'Imana byakozwe ni a fool just a fool a criminal actually if you are a criminal if you are a fool you can't act in the name of the powers that we want to believe in. You can't. So hari ababikora rero ababijyamo bakabikora hari ababikurikira then hari natwe twese tutabirimo tutabikurikira ariko twiteguye kwirebera hirya ngo bibe bikomeze bibe ubwo se wowe urabikira nawe uri kimwe n'ababandika iyo warebye hirya ngo bibe uvuga uti ni ukuvuga kwanza ko ubona ko atari byo ariko bigasa nk'aho nta ntege ufite zo kubihakanya ngo uvuge ngo ntabwo bikwiriye kuba bikwiriye kuba turabizi hari mu buryo bw'amadini hari mu buryo bwa politiki hari mu buryo bw'umuco turabizi byose turabizi tuzi bikwiriye kuba
bikorwa mu bantu kuki atari byo dukurikiza abantu barihisha inyuma Imana gukora amarorero mukabihorera mwatanze impression nk'aho mu Rwanda Rwanda rwahagurutse rurwanya kwemera rurwanya madini rurwanya ibintu ubona biba byandikwa ariko niba munabikora mwibwira ngo hariho mutera ubwoba hariho mugira intimidation wapi kabisa ibyo murabizi kandi mucishe make ukora ibintu bizima bizwi abantu bazima bakora igihugu gishaka kwiyubaka gikora society nyarwanda ntabwo mwayihindura ikintu mujyaho mugatobanga mukagaragura twagaraguwe bihagije nta kundi kugaragurwa dushaka abanyarwanda baragaraguwe bihagije ibiba handi mu bindi bihugu bisa n'ibyo cyangwa biri hanyuma y'ibyo ibyo birabareba ntimuzabinzaneho nabi banyiri ibyo ngibyo mubibarekere murumva ibyo ntabwo niba mushaka guhangana muri ibyo mube mwiteguye ariko jye nditeguye aba bantu birirwa nanjye mu nshingano Imana yampaye nanjye iri ku ruhande rwanjye nanjye ndabizi niyo mpamvu ya ndirimbo ndandambara ndandambara yadutera ubwoba cyane cyane ibingibi rero ngo bagira batya bagasakuza ngo bazi ngo abantu bahanze ngo baravuga ngo u Rwanda barushyira ku rutonde aho tugeze hase hari ubwo twigeze bitaba bihari twabanye nabyo tuzabana nabyo abadashaka ko tuva muri ariya mateka badushyizemo na mbere hose ngo tere imbere barahari turabazi tubana nabo ariko ibyo tubihanagure vuba na bwangu niyo mpamvu rero kugerageza gufasha ntibikemura ikibazo cyose kugerageza gufasha ibintu byose bigira uburyo gabinyuramo ushaka gushinga idini rijyanye n'ukuntu wowe sinzi ukuntu uteye igitangaza ariko nibyo ushaka gukora ariko kugira ngo ubikore ukwiriye kubanza ukabyemererwa hari ibintu umuntu areba hari n'abandi bavuze nabwo mbona bifitemo confusion bakandika ngo kuyobora idini cyangwa ngo ugomba kuba ufite diplome cyangwa imeze iki aba bafite za diplome nabo barimo abakora nk'ibyo ntaho bihuriye na diplome ni imiterere ubwayo ku buryo bwose bw'ikintu uvuga ushaka kubaka niba ari idini
ushaka kubaka ibiyuzuza ibiyuzuza bijyanye n'ibyemewe muri sosiyete cyangwa amategeko ayigenga birumvikana ariko kujyaho ubuntu wese ashakiye kandi niba wanabikoraga reka tuvuge iyo wemera rwose uburenganzira bwawe nta n'uwaza kuza kukubaza impamvu wemera cyangwa icyo wemera ariko ibikorwa ibyo ari byo byose byaba bishingiye ku byo wemera cyangwa iki bigira ingaruka ku bandi bantu izo ngaruka iyo atari nziza aho ngaho hari akabazo niyo mpamvu rero ako kabazo gakemurwa n'uko ubanza ukuzuza ibyangombwa bivuga ngo ugiye gukora ibi n'ibi aho kwigisha gusenya kugira gute ibyo ushaka byose ntabwo bishoboka ntabwo twabikwemerera ushaka no gushinga idini riguha amafaranga kubera gushaka amafaranga nibyo navugaga mu nteko ubushize abantu bazabyiga neza turebe niba nta yindi denge irimo ubuntu tuyagabana ugomba kwishyura hari amategeko ariho y'ibijyanye n'umutungo winjiza incomes n'iki ubwo abantu bazabisuzuma niba ibyo wigisha ari bizima ibyo wabinyuzemo ariko ubikoresha ku mutungo wawe bwite ushaka gukira unyuze muri iyo nzira ibizima twabyihorera ariko iby'amafaranga nabyo tukabisuzuma tugashaka uko byagenda ntabwo ikibabaje kindi ariko ibyo nabyo ni ibintu birebire sindi bubitindeho ibi mureba by'aya madini ameze atyo ari aho akora ibintu mu bikaragira akenshi yigisha buri kintu cyose nta kizima nta kibi nta bimwe njye kubera rwa ruhande rwanjye rwa politiki kwanza njya mbona byinshi bimwe bituruka hanze nakwibuka ko hanze hariyo n'abantu batifuza ko mwebwe abanyarwanda abanyafurika mwazazamuka mukagera aho bageze bahora babacomekamo ibyo bintu kandi bazi ko mu biyoboka vuba na bwangu bazajya bahora babiri ni ukumujyaho ndetse babashyiremo n'amacakubiri muryane murwane na leta murwane hagati yanyu ni uko ubwo indiyendi ikivamo mwebwe muri ba bandi twaza tuvuga ibyo gushima byabaye gushima imana ariko hari abashaka ko dushima abantu buriya hari kuko ku isi uko isigaye iteye na politiki yayo hari imana hari abantu bamwe bandi bari aha hagati bayegereye bumvikana nayo hasi hari batwebwe
Ariba twebwe tuzadushimira abo abo tukazaya kugera ku mana byatinze. Mbabwira niko bimeze. Aba rero bumva ko bo begereye Imana tugomba kubanyuramo kugira ngo tugere ku Mana. Bafite inyungu mu gukomeza hariya hasi ngo bariho guma. Bariho gukomeza ube bajye bakugoboka ubashime hanyuma ndetse banyuremo ubashima kugira ngo ugere ku Mana. Nabishyize mu language ya politiki ko nababwiye ko ariko kazi Imana yanshinze so ibyo mujye mubireba mu ukuboko guturuka ahantu urabibona mu Rwanda ukabibona ahandi abantu bagatwara abantu ku musozi cyangwa mu kabande ahantu bakaba amaze iminsi erega bagapfa ntabwo murabyumva abantu bapfa batwaye ahantu gusa kubera ibyo bintu bimeze bityo bakarinda bapfa benshi bagapfa umunsi umwe bose bagapfa. Ndibuka kera ahantu twagiye tuba hirya no hino muri twe ahantu hajyaga haba ibintu nk'ibyo biba muri Afurika nyirango gusa. Hari igihe kera ndabyibuka indwara ya AIDS ikimara kumenyekana ariko iraho yica abantu abandi bayirwara bagira bate haboneka abantu nk'abo hirya no hino ariko nibuka umwe rwose atwaye abantu ahantu benshi ariko mu bihumbigwa ababwira ko afite umuti wayo barahurura uzo umuti yabahaga igitaka yacukuye umusozi akajya batiyura ibitaka bakakarundaho buri wese bakajya ku murongo bafite ikiyigo buri wese akarya kuri igitaka cye mbese Imana yamurangiye ahantu hari igitaka gikiza iyo ndwara abantu bajya ku murongo ibihumbi ibyo mvuga bamwe barabizi ni muracyari muri ibyo abantu bazajya baduhamagara badutoza umurongo ejo bundi covid nigaruka baturisha ibitaka baradukiza covid fiere ariko biturutse ko uwo muntu afite powers afite ubushobozi yahawe n'umwuka wera koko ndabasabye rero kandi ndabashimiye ko mwanteze amatwi umwanya muremure ariko tujye dushimira dukorera n'ibyo dushimira abo gushimira ubwabyo bifite icyo biduha nabuze utashimiye imbaraga washyize mu gukorera ibyo ushimira nta hantu bafite powers zo kumva ibibazo ukundi ntazi njyewe bindenze wenda nta hantu bamwe bagenewe kubona ibyo bifuza batabikoreye abandi agomba kunyura mu bandi kugira ngo babigereho ntabwo ari byo rero ibintu tubyoroshye let's keep it simple tubyoroshye
ibyo dukwiye dukora turabizi ibyo dukwiye kubahiriza turabizi hanyuma ibisigaye ntawuzagutangira wishima ushima ushimira n'ibindi warekera aha tukazahura ubutaha nabwo nka tukazagaruka gushimira ibyo twagezeho duhindura ubuzima bw'abanyarwanda n'ubwacu kandi mu buryo bukwiriye tuzi murakoze cyane